Ngo bigende bite? Nese ubu nyine nari nakubwira amabanga y'urugo rwanjye yose, ubwo ni ukukuba nyine bivuze ko utari inshuti ye? Nibyo, ntabwo ugomba kubimbwira ko ntabwo bindeba. Yego, kirisito wange barakunda. Bindeba. Ese niki naguhishe cyakubabaje ku byo? Ese Nyamba, uzi ubusobanuro bw'inshuti? Niba uzi ubusobanuro bw'inshuti, igihe cyose utarambwira inshoreke ya Morgan ngo ngire utuntu nanjye ubwanjye nikorera, ntacyo reka twavugana, twavuga alo. Sawa. Sha, ntabwo nzi ko byakubabaje gutyo pe. Niba ari ku rwego byageze ku buryo wumva ko nari n'inshuti yawe. Okay. Ubwo reka mukubwire, nta kibazo. Rwose iki nashakaga bwira rwose. Mushiki wa Samu akaba amenye buri kimwe cyose. Ndagira ngo kuri uyu munsi wa none tujye ko twatangirana kuzajya tuganira hano kuri filime yaciswe Mwene Data ndetse n'izindi filime zigiye zitandukanye. Ndagira ngo nkubwire ngo ibintu bigiye kuba byakomera cyane nyuma y'uko Nyambo ashize hanze ukuri kose, kubera ko nawe ari ikintu ashaka. Burya ngo ushake inka aryama nkayo. Ndagira ngo nkubwire ngo nakubwira ko Morgan ibye bijye kuba byagera ku karubanda, aho nakubwira ngo nubwo Nyambo atangiye kuba yajya ku muvandimwe we gake gake, aho mwabonye ko Nyambo yari ageze kwa Samu, ariko uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo ibintu biratandukanye n'ikindi gihe twagiye tubona ibindi bitandukanye, ariko uyu munsi wa noneho birenze ukwemera. Uribaza ni birenze ukwemera mu buhe buryo cyangwa gute? Ndagira ngo ngo twagiye tubona ibintu byinshi cyane hano kuri filime yacu, aho Morgan yagiye agambana kenshi cyane, ariko na Morgan ashaka kumenya ati ninde muvandimwe wa Samu, ninde muvandimwe wa bosi wanjye? Gusa byo ntabwo azi ko umuvandimwe wa bosi we ari uwo babana mu nzu imwe nk'umugabo n'umugore. Ese nabimenya azarenzaho iki? Ndagira ngo nkubwire ngo iyi filime ni filime nziza cyane, ifite ubusobanuro, ifite inyigisho nyinshi kuri buri umwe, ndetse no kuri aba bana muzana mu rugo, mubita nk'abavandimwe banyu batoya, hadaciye kabiri mugasanga ingo zanyu zirasenyutse. Si ukuvuga ngo iyi filime igiye kuba yatwigisha bike, ahubwo buri kimwe cyose twe dufitiye amatsiko ku iyi filime, ndetse no mu buzima bwacu hari byinshi tugira amatsiko y'uko twabimenya. Hari nk'ikintu utinya kugisha inama, ariko ndagira ngo nkubwire ngo guhera aka kanya turi kumwe ntabwo uzongera kuba wagira amatsiko. Mwabonye ko Nyambo yagiye ababara kenshi cyane, ariko ndakeka ko igihe cy'amarira kirarangiye, ubu hagiye kujyaho igihe cy'ibyishimo. Ubundi ni ukubavuga ngo igihe cy'amarira kirarangira hakaza igihe cy'ibyishimo. Nyambo aribohoye, avuga ukuri kwe kose, avuga ibyo abona byose byazamubangamira ndetse binamubangamiye. Gusa byo ibi bigiye kuba byatera ikibazo gikomeye cyane mu bantu bagiye batandukanye. Hano kuri filime yacu, hano ni filime yiswe Mwene Data, filime nziza cyane, ifite ubusobanuro, ifite inyigisho nyinshi cyane kuri buri mpande, haba mu rubyiruko ndetse no mu bantu bubatse ingo, aho hose abantu tugenda tubona bagenda batwinjira mu buzima tutazi aba ni bande. Mwabonye ukuntu Nyambo icyakagombye gutuma amenya umuvandimwe we cyaje kuba cyatwikwa n'umugabo we, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyo byose uyu munsi wa none I think ko bigiye kuba byarangira byose, bigiye kuba byashyirwaho akadomo. Intambara zagiye ziba kera kugeza na n'uyu munsi wa none, inshoreke iramenyekanye. Aha. Burya reka nkubwire, muri ubuzima bwacu abanzi ba nyabo, abanzi bakuru ni abo. Tubana baba baturimo indani indani. Ese nakubwira ko mwabonye uburyo ki Samu yaje kuba yarugwa n'umukozi we yizera, ari we Morgan? None kuri uyu munsi wa none ibintu bigiye kuba byaba biteye ubwoba cyane, biri terrible. Ntabwo ari ibintu wapfa kubona ugahita uvuga ati: "Ibi bintu ni iki kibirimo? Ni iki kirimo kubitera?" Gusa byo ndagira ngo nkubwire ngo twagiye tubona ibintu byinshi cyane, ibitambo byinshi bigiye bitandukanye. Ndagira ngo nkubwire ngo Nyambo ari bo yaravuga ati ni Niki, nta byo guca ku ruhande ngarazana emotion ngo iki n'iki. Ahise atanga iwo twakwita nk'inshoreke yamutwaye umugabo, ibyayo byose abishyize hanze, avuga ngo niwe wantwaye umugabo buriya, kubera ko we yarabizi neza ko ari n'umukunzi wa Samu. Abikoze abikoreye nkana, ntabwo abikoze kugira ngo aze kuba yihimura gusa, ahubwo birenze no kuba yihimura. My friend, ndagira ngo mbabwire ngo muri ubu buzima bwacu duhura n'ibintu byinshi bigenda bidutangira, bitubuza amahirwe yacu mu buzima bwacu. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kuri uyu munsi wa none filime yacu igeze hahandi ho bavuga ngo ahakubitira iki inzega. My friend, niba ari ubwa mbere ugeze hano, nakwibutsa gukanda ku buto ya subscribe.